Kibayika. Winuka. Meze bite? Ntariho. Mani sha mani, burimo wikweze nka wa musambi kukurukuku. Kuva mu bwite. Ejo bundi nari ndi kwasa ibitsitsi. Nubwo mbona igitsitsi gisa nka nzobakatanye kuberwa no kwinena. Nzobakata. Eh. Amani, vuga uri seri, wirinde no kunshinyikira, kuko ushobora kunshinyikira gutyo ugasanga ikijigo. Umva nyine gatoya. Mva ngusaba agaserivisi gato. Bukomeje ndaje, hari akantu ugiye gukemura gatoya, sibyo se? Sawa nyine, gakemure, ndabona ugakeneye. Sawa, nawe mu kanya ariko. Nyine ubwo nuko nyine popo. Yo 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 man, dizo dizo. Utanyuma man, kurinda wa man. Uzahabaze se nyine. Ha, utanyima. Ngaho nyumvira. Utanyima Baba si byo bagiye. ni ibiki? Sha, utanyuma kurinda wa man. Hanyuma Hanyuma rero. ntabwo twafunze. Gatari n'isi, gatari n'u Rwanda, wajya impanda ariko. Ariko ubu utangiye no kunuka twarafunze. Ibyo uzahabaze, ibyo ntabwo ari njye nafunze, nawe utanyima Mva ryari? mubwire, nagenda nkazana abagabo, Nanjye wowe ukazana utanyima. abagore. Se nakwimuntu tugiye Nanjye gukemura. utanyima. Ariko ubwo Asobanura. bujura bwitwaje intwaro mwagiye mubura. Uzi ko umuntu yazajya anakujonogora, eh? Man, utanyima. Hmm? Utanyima. Nanjye utanyima. Ngaho ndebera ba bajama kweli. Uzabeshya, ntabwo abantu baba bashaka kuvugana namwe, uri kumva? Sawa sha, sawa. Uri kumva? Sawa. Kanshakira ahandi tu. Ariko uburetse. Utanyima se, utanyima ibi? Utanyima ibi, uri kumva? Utanyima ibi. Daforoza yagiye guhaha, ageze bamwiba 5, ibyo 5 kandi byari biri ku mweko. Yo Beri, Beri w'i Rwanda, Beri. Kuvuga narebye televiziyo. Oh no. Televiziyo nziza we. Nyine iyo televiziyo yabaye nziza. Oh no. Ariko nyine shauri na keza. Ndi keza. Shauri akewe, ndakubwiye ngo mu N'ako basore gapira b'inaha, mu basore b'inaha bose bose, guhera ku murongo, guhera kuri ibyo kugeza kuri mahinja, kuzamuka ukagera kuri Oh no. Bite se? Ako nyine byakomeza kuguma kuba keza ugumaye kuri aka gapapayi nkajya. Oh no. Kari agapapayi gusa, mfite n'agatunda. Ako nyine. Sha, karanashize. Oh no. Akantu kamwe gusa ubuse naguha. Hmm? Nawe wagira impuhwe. Ejo bundi zo wambwiye ngo umuntu agira ubusambo bwitwaje intwaro. Oh no. Ibiharuro. Imana wampaye. Oh no. No. Imana wampaye. Oh no. Mwana, ku izina ry'Imana umpaye byamfasha bikagufa. Nkuhe. Oh no. Nkuhe. Imana urakamaze, Imana. Oh no. Imana urakamaze. Ntabwo ndakomeza no kundokoza. Oh no. Uri ku izina ry'Imana. Mwana, Imana, inzara ni Imana n'akabuno urakariye. Oh no. Imana. Yo. N'akabuno urakariye koko. Uzi ukuntu kari karyoshye? Mwumvishe gashaka ahantu nagateye, mwumvishe ukuntu kari karyoshye. Sha sorry, umenya nako nakamize, ariko nta Ariko nyine kambe ndya agatunda buretse gato. No, no, no. So wagumye ukicara, icara mani. Ubigizemo ububasha, ariko n'ubu Imana yaravuze ngo tuzajye dufashanya, dufashanya, tujyana, dufashanya kugera ku ndunduro, dufashanya. Dufashanye. Reka reka, njye ntabwo ndi FARG cyangwa se Croix Rouge, ahubwo umva nkubwire. Ejo bundi waranyimye, urumva nanjye ubu ngomba kukwima. Ahubwo umva nkubwire, buri aho mbanze ngende nzane inandi, none ndazana atandatu mu mufuka. Atanu. Atandatu. N'isigata, ariko ndanabonye rero ni ubusambo tu. Iki ni cya kindi bavuze ngo ubusambo, ubusambo bwishe umuntu. No, no, no. Gusa mwana, ubu ibi ni ibiki koko? Ariko nyine nako akatari amagara bajya yaramba. No, no, no. Ariko azambona, nzongera kumubona munsi y'urugo rwacu imbere yawe se, afite ibibuni biciye umunwa. Uzaba ureba yo kazana inzoka mu maso, kagendesha umutwe nk'uruyuzi gusa.